Yuwe, uriya mama ari hehe koko? Yansigiye umwana, umwana akarira, ngewe umurera, si buriya mama aba yagiye hehe? Harimo sigira aya ngaya yaraza kuyamanuka, si buriya mama aba yagiye hehe? Buriya aba yagiye gushaka abagabo. Ntabwo nzi niba ari umwana yaramubyaye, ntabwo mbizi, si buriya mama yagiye hehe? Si umwana ndamugenza ute? Buriya si ntabere mfite, namuhaye amata umwana yabyanze. Yewe Mana yanjye, buriya si mbigenza ute? Mana yanjye, buriya si mbigenza ute? Mana we, buriya mbikora ute? Abantu mama ndamubona hehe koko? Mwana mugenza ute koko? Yewe, sinzi ko umwana ndamugenza ute. Buriya nk'uyu mama yamubyariye icyiza, ese yuko atazashobora kumurera koko? Ikibazo, umwana ari kundirira, umwana namuhaye amata. Buriya mama, buriya umwana ndamugenza ute? Bana we, uyu mwana ndamugira ute koko? Umwana yarize. Mana we, uyu mwana ndamugira ute koko? Ariko mana we, harimo hamagare kuri telefone. Nta n'umwe mfata. Mana we, buriya ndabigenza ute koko? Ehe, chéri wanjye arampamagaye. Oui, chéri. Karame. Ehe, ubwo nakwanga mfungiye he? Nyine nari mu mufuka. Niyo mpamvu nari ntinze gufata. Byari byiza. Byari byiza cyane, gusa nuko umukobwa yakomeje kuntesha umutwe, ubwo nyine nari nanze kumufata nakubwiye, dore n'ubu ahise ampamagariramo. Ntuve ku murongo, ntuve ku murongo, mbanze mwumve. Guteka musa nabyo biragoye. Ngaho mbwira muko, ngo byagenze bite ubundi mu rugo? Hahiye, byagenze bite? Ngo iki? Umwana yarize se, kuki utamuhaye amata? Aha, ntukazakomeza kuntesha umutwe. Urumva ibintu igihe wari wahereye ugira nkagira ngo ni n'abaguteye, naho ngo umwana yarize. Uwawe n'umubyara uzamugira ute? Narakubwiye ani, narakubwiye, narakubwiye, jya umvanaho ubugoryi n'ubutesi. Urimo kunyumva neza? Gusa ukuntu kamurutuye gusa. Aho umwana n'imvura bite byawe? Maze umwana yari kurira, manake wari ushaka ngo mbe mu rugo se? Iki? Nta mata afite? Amata arayafite, yayanse. Ubundi uvuye? Iyo muheka. Ubundi uvuye? Mvuye? Uvuye? Ani mvuye? Uvuye he? Ugeze aho umpangara kumbaza aho mvuye? Ariko mama, buriya igihe wagendeye koko, buriya wapungushe koko, uzi ko uzarwara mu byo utazi. Nuko si ubundi nurwara niho uzaba uri kuduhahira ahubwo. Ugiye kurwara sida mama, urarwara. Ehe, weretswe. He. Mukobwa yubahutswe nyina da. Nindwara iki? Uraza kurwara. Ubure kutabyihorera. Nindwara sida ntuzangemurire. Urimo kunyumva? Kandi kanani umaze kunyubahukwa, niba ari amagambo ukura kwa nyogokuru wawe, kubera kwa shangazi wawe, ndaje ngukuremo ivogonyo ryose. Arega mama, iyo ujya mu bagabo buri muntu wese ababibona, nubwo wihisha maze. Iyo ujya mu bagabo bose baba babibona. Bawe nabikobaje genda ugenda. Ngewe nukubera ntaba nkawe, naho ubundi mama urengeje agaciro, udutesheje agaciro. Nge sinaba nkawe. Umurenge urahaze mama, sinaba nkawe, ahubwo fata n'umwana wawe. Ngirente. Fata umwana wawe. Nagufashije mama, nagufashije kumubyara. Ngewe mabere yanjye agiye kugwa. Nuko si wowe mubyeyi kugira mukurere. Ugomba kumurera, nanjye nkaguhahira, nta kandi kazi nkubajije. Yewe we, ma, umva, umwana wawe aribyo nkamushyira n'aha ngaho. Ngamushyira hasi, mushyira hasi. Umva, ni ukubera nta mutima nk'uwawe mfite, naho ubundi ma ufite umutima wa kinyamaswa wazi. Kuko umaze kurya hasi. No njye nubwo narya biriya biryo by'uba Ubishyira he? by'uba wagendeye Ubishyira nijoro, he? ntabwo nabirya. Nyine urabiruka. Ntabwo nabirya. dutahe. Fata umwana wawe, fata umwana wawe mama. Twagiye dutahe. Fata umwana wawe. Twagiye dutahe. Ariko si mama aho. Wa mugura musaza wanjye. Shama, nta nayo mperuka, ariko numva ngo yabaye gica. Ngo wabaye indaya. Sha, wa mwana wizi ko amerutse guhura nawe akambwira ngo nusigarira ngo kaka nabyaye, ese ubundi buriya kariya kana ni aka musaza wanjye? Ntabwo ari akana, ari akamusaza wawe. Sha, nanjye narabibonye mbona wapi rwose, ntabwo ari uwa musaza wanjye. Uzamenye ko kari akana yakabyaye musaza wamaze gupfa. Umusaza wanjye amaze gupfa. Mana, mbega umukobwa wagowe! Yesu, Anita yaragowe, ndakubwiza ukuri ngo aramumusigira. Nimba yinjiza inzobe, igikara, umwirabura, umugufi, umuremure, mbega n'abaye indayarura neza. Ariko reka nkubwire. Akoma mibura, ntabwo ariwe wishe umusaza wanjye. Reka nkubwire, abantu barabinuganuze, bavuga ko ariwe wishe umwana wanjye, wishe Kefi. Buriya amaze kubibona, bishobora kuba ari byo, kuko bariya bagabo ntabwo njya mbashira amakenga. Umwana twamukorera iki? Ntabwo nyine nazabwira Anita akaza twibanira n'ubundi ni umwana w'umwana wawe mami, ni umwana wa musaza wanjye, uri kumva? Tugomba rero kumuha agasigira nyina rwa ruhinja, n'undi si rwa musaza wacu, tugafata umwana wacu akaba ariwe tujyana kurera. Kuru yabo nitumara kumenya uko bimeze. Mami, Anita abayeho nabi. tuzamuzana. Anita ntagihumeka, ntakirya, ntakinywa, umwana ni ukwirirwa amuteruye, amuhetse gusa. Ubwo uri kumva ari ubuzima? Girira umwana nk'umugore wabyaye. Cyane. Ahantu turi, urabona imvura itari kutunyagira. Tujyane Sha, munsi reka y'igiti. twigire munsi y'iki giti tujye Tujye munsi kugama. y'igiti twugame. Reka twugame ino. Kumva, nta kundi nyine, nta kundi, tugomba kuzanita akayadora. Abakuru banjye bose baragiye hanze, ninjye usigaye njyenyine mu rugo. Tugomba kuzana Anita rero tukaba tubana. Ariko uzi ukuntu bigiye kugenda? Reka Anita tuzamuzane, nzahamagara Odile, noneho mubwire adufashe ashakire ibyangombwa Anita, turebe ukuntu nawe yamujyana hanze. Yamujyana hanze akavamo ubuzima bwa Akava mama. kuri uriya buzima bwa mama we. Byanze bikunze mama hari umunsi azazana umugabo, yazana umugabo ugasanga agiye gufata Anita. Anita ku ngufu. Ugasanga ugasanga abyaye inda. Ugasanga abyaye inda. Itanateguwe. Itanateguwe. Yego. Rero reka tujye Ma, izi ko mubonye bahagaze ko Anita ndabona ameze nk'umuntu uri kurira, ufite agahinda. Ngwiki, uzi ko nanjye mbabonye we? Ani. Igihe naguhereye umwana wawe, ubundi mbonye tate, yewe tate, bite? Yewe, Imana ishimwe, mama nanamuhaye umwana we, yamwanze buri agenda buri ishyoro, buri gishyoro. Yego, ubonye intare barakubyariye nyine, ubonye intare. Ariko ntabwo ujya uhinduka. Yego, niwe ndi kukuvugisha. Ndimo ndabaza, ntabwo ujya uhinduka. Ubonye intare. Mbonye tata nyine. Baguhereje umwana kuko nakubyaye. Ariko mama. Ibise bibaho. Ibihe bitabaho. Ibise bibaho. Igihe umuntu adasigarana murumuna we Ariko n'igare. ati ntabwo urahinduka. Mpinduka inde? Mpinduke Ntabwo monde. urahinduka. Niyo ushaka ko mpinduka monde. Genda, umva, wahinduka. Mpinduke monde. Ugaca bugufi, ukamenya ko iyi si iri kubaga nta kinyamada. Ubwo ngenda gutya kugira mu nsondeze. Nyine ngenda gutya kugira mu nsondeze. Ese reka nkubaze. Ntabwo aboneka, buri joro ndara mu nzu njyenyine. Mbega mama yigize wa muntu ni ikirara, si yewe, ni ikirara, injeke bikoze n'iryo zina. Niba nawe urara mu nzu, ubonye bavuga ko bakuraza hanze. Yewe, ni ikirara. Abarara mu nzu bangana, abarara hanze bangana iki? Ariko uzi ko umuntu atajya amenya ko akuze? Yewe, yazima. Uti ngwiki? Iki wanshinze wowe? Wowe iki? Ko umuntu atajya amenya ko akuze? Yego di. Ngenda kuze ngana nawe ufite imyaka nk'iki yo wagumiwe iwanyu. Ngenda kuze. Ngenda ko ngenda kumye. Nanjye Wareka ntuzaho ngaho ukandeba wanyura se. Ntibakankenera. Reka da. Njyewe ntoragura imyanda yose. Iyo ni Njyewe nawe ko natoragura imyanda yose mbonye ku muhanda. Jalousie Uziko rwose. atagira isoni. Izi iki? Uziko Ariko uziko umusaza zavuyeho. yarakoze, zavuyeho. Uzi umwana wanjye yari yaragowe we. Ntawe uri kumwemera. Ese ubundi nta wundi wari kukwemera? Uvuze akantu keza. Nta wundi Ntabwo wari nari kugukunda. kumwemera. Ese ubundi yaguciye? Yaciye inzobe, yaciye Ubwo ubwiza, urenzobe? umva nataye. Yewe. Ubu umwana uramufata ukamusiga mu Ariko ko numva umwana uburana Uyu nguyu ni amaraso yanjye. Wafashe kumubyara. Ni amaraso yanjye. Ni umwana musaza wanjye. Ni amaraso Ni yanjye. amaraso yanjye. Harya suka igisanza twa turi kumwe wafashe mu mugongo. Sakagesa. Nyine wafashe mu Ahubwo mugongo. tate, njyewe nkeka yuko n'uyu mwana ari uwa papa, ariko si mama. Ese ubundi ni uwa papa wawe? Uyu mwana nta nubwo ari uwa papa. Mama wabona ari we wishe na papa kubera uburaya afite. Uyu si umwana wa, ntabwo muva indi imwe. Ntabwo Uyu ntabwo muvuka. tubindire. Ariko kandi ikindi cya kabiri, uyu yashatse no gukuramo uno mwana, urumva? Yashatse kwikuramo biranga. Namubonana ibyatsi. Niwe wamfashije se cyane? Yashatse kuyikuramo, ntubyibuka? Niwe wampaye umuti mukuru. Urabizi. Niwe wampaye. Urabizi ko yashatse kumukuramo. Cyangwa undi mukecuru w'umunyamafuti Bimaze atangira kwanga. guteranya abana na nyina. Urangije. Siniyo nguteranya n'umuhungu wawe, mbabare mvira ku mwana. Reka nkubwire. Mvira ku mwana. Ubu nimwakomeje Ngiye urugendo. kugukorera. Cya hano tugende. Ariko mama, njye ntabwo nazi iwawe. Hano tugende. Ntabwo najya kwa mama. Cya hano tugende, niyo aribyo tutangiye. Nakuwe Ikintu ngo taha. ngiye kugukorera, uyu mwana nyoko yamufata atamufata. Mukecuru, reka tuma nkurwanya. Ndashaka yuko, urumva? Odira cyane utaha. Umwana uha nyina, urumva? Niyango ujya n'umuryamisha. Sanga urubyaro rwawe. Ndashaka kugaruka. Sanga urubyaro rwawe. We tate wawe umwoneye. Gukora uburaya ushaje. Reka nkubwire. Hariya naratwika. Utwika hehe? Hariya. Naza ngatwika iwawe. Uyu narabyaye. Naza ngatwika iwawe. Nubona nagukeneye. Nakubera naza ngatwika iwawe. Utwika hehe? Wowe Gumana utwika n'abo hehe? bagabo bawe. Uyu ni uwanjye. Umwana wanjye yarakubakiwe, naho ucyura abagabo. Urusha nyina w'umwana imbabazi aba ashaka Urusha nyina uzi kugira impuhwe. Oya mama. Iyo usambana mu maso wumva. Usambana mu maso y'umwana w'amaraso. Uyu mwana arakuze. Oya mama, uburaya bwawe buratangaje. Oya mama. Oya oya mama. Oya mama. Fata nyoko nyine. Egerayo. Mama. Nimumpire ku mwana. Umva, ibi twamufashe. Oya, njyewe umwana wanjye ndamusiga imigendere kwa mama. Ariko ni amaraso yanjye. Ndekurira umwana. Ni amaraso yanjye. Amaraso yawe kwa nini? Ni amaraso Amaraso yawe kwa nini? Ni amaraso yanjye. Uyu ni umwana wanjye nikuriye hano mu gituba cyanjye. Egeki yewe ayumiye. Adi arisaze. Rambika. Rambika. Rambika.